Umuhango wo gushyingura mu cyubahiro inzirakarengane za Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu murenge wa Kanyinya wabanjirijwe n'urugendo rwo kwibuka izo nzirakarengane ndetse n'igitambo cya misa cyabereye ku murenge wa Kanyinya ku mugoroba wo kuri uyu wa kane. Mu 2011 yashyinguwe ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi, 9 muri yo yari yarashyinguwe mu kagari ka Taba aho izo nzirakarengane zikomoka, naho umwirondoro w'umubiri umwe nturamenyekana. Ubuhamya bwatanzwe n'imiryango y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bo mu murenge wa Kanyinya bwibanze ku buzima bw'izo nzirakarengane mu bihe bya Jenoside n'ukuntu imiryango yazo yagiye irokoka. Abatangabuhamya bashimiye Leta y'u Rwanda yabahaye ijambo bakabaho mu burenganzira bwabo busesuye. N'abandi bose twagiye tubakura ku misozi turabegeranya, ariko iyo tutagira abantu beza ngo babatwereke ntabwo twari kubamenya, kuko tutari kumwe nabo buri muntu yagendaga atarara akagwaho yarageze. Nkumva rero nabashima abo bantu bagize umutima wo kutugaragariza amakuru bakatwereka aho bari. Emmanuel Nsengiyumva uhagarariye abacitse ku icumu mu murenge wa Kanyinya yashimiye abaturage batanze amakuru kugira ngo iyo mibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda iboneke ishyingurwa ahabugenewe, anasaba n'abandi kwigana icyo gikorwa. Mu bigaragara nuko n'ubuhamya dufite nuko hari abantu benshi batarabona imibiri yabo, twa twabakangurira ko uwagira umubiri yabo natanga amakuru, cyane ko utanze amakuru ntabwo ariwe tubara kwihisha umuntu. Rwose baba batugiye neza kuko hari benshi bakifite ibibazo kubera ihungabana kubera batarabona imibiri yabo. Umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge Mukasonga Solange wari witabiriye uwo muhango yasabye abaturage bo mu murenge wa Kanyinya kwishyura ibyo bangije mu bihe bya Jenoside kandi baharanira kwihesha agaciro mu bikorwa byabo. Akarere ka Nyarugenge karateganya kuzashyingura izindi nzirakarengane zo mu murenge wa Mageragere ku itariki 14 z'uku kwezi.